Satani azerera ashaka uwo yaconshomera, kandi ndakwifuriza ko igihe cyose uvuga ko uri mu rusengero cyangwa se wumva ushaka kugenda mu nzira y'agakiza, wazajya usoma Bibiliya cyane ndetse ukagerageza gufata imirongo imwe n'imwe muri Bibiliya, ukayifata mu mutwe, ugasobanukirwa n'icyo iyo mirongo ivuze. Nibwo uzabasha gutsinda Satani. Nutabika ijambo mu mutima wawe, ndakwizeza rwose kandi ndakurahira, nta na rimwe uzigera urwana n'icyaha cyangwa se ngo urwane na Satani ngo umushobore. Satani turwana nawe ndagira ngo nkubwire ko atari umuntu woroheje cyangwa se atari akantu gapfuye kubaho. Oya, Satani afite imbaraga, uretse ko imbaraga ze zitangana n'iz'Imana. Ndakwizeza rero yuko nushyiramo ubushake ndetse ukiyemeza ukagira intego mu buzima bwawe, uzarwanya Satani ukabishobora. Amen rero. Haleluya bene data, Imana ibaha umugisha, nongeye kubaha ikaze dusangire ijambo ry'Imana uyu munsi. Ni ukuri Imana yo mu ijuru ibaha umugisha uburyo mukomeje kumva ijambo ry'Imana, uburyo mukomeje rwose gushaka gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana. Imana ikomeze ibishimire. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, naho umutwe uvuga ngo Satani azerera ashaka uwaconshomera. Ni ukuri Satani buriya nta kindi ashaka uretse kurya abana b'Imana, akabaconshomera, akabajyana mu irimbukiro, akabarimbura, akabavana mbese mu byizerwa, abandi akazarimbukana nabo, akazashyana nabo. Dutangire ijambo ry'Imana. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye ko abanye natwe tugira neza. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Ngwino ubane natwe rero muri uyu mwanya, kandi amaraso ya Yesu aze yeza abantu bawe. Imbaraga z'Imana zize mu bantu bawe, ukomeze kubana natwe mu bihe byose, kandi umwuka wawe wera ajya asanga umuntu wese wumvisha iri jambo, aherekeze iri jambo, kandi rigirire umumaro buri wese uzaryumva. Mbisenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice 5 umurongo wa 8. Haravuga ngo mwirinde ibisindisha, mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwo aconshomera. Mumurwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye, muzi yuko bene data muri isi muhuje imibabaro, kandi Imana igira ubuntu bwose yabahamagariye ubwiza bwayo buhoraho buri muri Kristo. Izabatunganya rwose ubwayo ibakomeze. Mwirinde ibisindisha, mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwo aconshomera. Njye ntabwo ndabona intare nk'uko uyu mwanditsi wanditse igitabo cya Petero niwe wari uri kuvuga, aravuga ati Imana muyikoreze amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe. Imana ibasha kumva amaganya ya buri muntu wese, kandi mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko kwayo. Imana ikunda abantu bicisha bugufi, kandi Imana ni umubyeyi. Kandi ubundi umuntu wese uri mu mwuka w'Imana, umuntu wese ukijijwe, azarangwa no kwicisha bugufi mu buzima bwe bwa buri munsi. Buriya umuntu urimo Satani cyangwa se umuntu utarimo Imana, inshuro nyinshi n'uzasanga nyine yikakaza, yishyira hejuru, yigira umuntu w'igitangaza, ari umuntu wibonekeza mu bintu byose, ari umuntu nyine wiyumva, ibyo twita kwiyumva. Ariko umuntu urimo Imana, inshuro nyinshi uzasanga abantu barimo Imana ari abantu bicisha bugufi, ari abantu badapfa no kumenyekana cyane. Nyine hamenyekana Yesu kurenza uko bo bamenyekana. Uyu mwanditsi rero yaravuze, avuga ijambo rikomeye ngo mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko kw'Imana, kandi mwirinde cyane kuko umurezi wanyu Satani azerera cyane. Ariko nkwibutse ikintu gikomeye, ko Satani aba ashaka uwaconshomera, ariko mbibutse ko Satani naza ntabwo azaza ameze nk'intare. Reka nkubwire, mu bantu bose Satani yagiye ashuka, nta na rimwe Satani yigeze aza ameze nk'intare. Murabizi intare zitontoma,
intare izivuga nabi, intare iza nyine yazuye umugara. Niba mwarabonye aho intare yatontomye, ariko nkwibutse ko satani naza ntabwo azaza ameze nk'intare. Oya, satani azaza mu ijwi ryoroheje, satani azaza afite uburyarya bukarishye, satani azaza mu ishusho y'umukobwa mwiza, satani azaza mu ishusho y'umugabo mwiza ufite amafaranga, satani azaza mu ishusho y'umuntu ufite ubutunzi bukomeye bwiza, satani azaza mu muntu ufite icyubahiro gikomeye. Azaza yicishije bugufi kandi ubundi adaca bugufi, kubera icyo ashaka kugeraho. Ndagira ngo nkumenyeshe ko satani najya kuza ntabwo azaza ameze nk'intare, ariko ubundi mu mutima we azaba ari nk'intare, azaba ari nk'ikirura, azaba ari nk'ingwe, azaba ari nk'igisamagwe, ariko inyuma, ahagaragara inyuma, uburyo azazamo ntabwo azaza ameze nk'intare. Utazabona umuntu uje gutombokera cyangwa aje akubwira nabi ugiye ngo uwo nguwo ni we shitani aje moya. Satani naza azaza yiyoroheje kubera icyo agushakaho. Satani ashaka gukoresha ibyaha ntabwo azaza akubwira umva akubwire nabi. Oya, azaza akwereke, akubwira ati wowe kanaka kuba udafite akazi ni ukubera ko w'indangare, nshobora kukwereka umuntu waguha akazi kandi mu buryo bwiza. Kandi wenda bagiye kumanza kugusamanya kugira ngo baguhe akazi. Ndagira ngo mbikwibutse, cyangwa se unapfireyo, cyangwa se mugiye kwiba, cyangwa mugiye kurya ruswa, aze mu ijwi ryoroheje akubwira ati n'abandi ariko barabikora, iyo ugiye gukora n'abandi barabikora. Nimba ari divorce ugiye gukora n'abandi barazikora, kandi wayikora ugashaka undi byakunda. Satani aza mu ijwi ryoroheje ryuzuyemo uburyarya bwinshi, kandi yirwa azerera ahantu hose ashaka uwo yashukashuka, ashaka abakiriya be, ashaka aba agenti be. Shitani nawe buriya yirwa piburisite. Niyo muzajya mubona ukuntu bari abantu birwa bamamaza ibibi, muzarebe inkuru mbi ukuntu yamamara cyane. Mujye mureba nk'izi nkuru zose zitrendinga ku masosho media mbi, inkuru z'abantu bari gukora ibintu bibi, z'abantu bambaye ubusa buri biriya biratrendinga cyane. Ariko uzareba ijambo ry'Imana iyo rije, abenshi ntibarifungura, abenshi ntibabisoma, abenshi bagenda basikororinga. Kubera iki? Kuko hari izindi mbaraga nyinshi shitani ashyira ku mapiburisite ye, ku byo yamamaza, kugira ngo abantu benshi barimbuke, abantu benshi bamukurikira, abantu benshi bamubera abafana, abantu benshi bamubera abayoboke. Nibyo shitani aba yifuza. Ariko ndagira ngo nkwibutse ko hejuru y'imbaraga za satani burya hari imbaraga z'Imana. Niwiringira imbaraga z'Imana uzazibona. Hari abantu biringiye imbaraga z'Imana barazibona. Urugero nk'umuntu satani yashatse gushuka, cyangwa se satani yashatse kwereka ko ari umunyembaraga ariko bakiringira Imana. Nk'urugero, hari umugabo witwa Saduraka, n'undi witwaga Meshaki na Abedenego, n'undi witwaga Daniyeli. Abo bantu biringiye Imana, banga gupfukamira ibigirwamana, banga gupfukamira Bayali, bavuga ati Imana naho itadukiza. Daniyeli we yemeye kujya mu rwobo rw'intare, aragenda ntiyapfa. Ariko usanga abafilozofe benshi bavuga ngo intare zirumva, ngo niyo mpamvu ngo Daniyeli waragiye arazibwira ngo mwe kundya, aganira nazo. Ariko woya, ni ubushake bw'Imana, ni Imana iba yabikoze, ni imbaraga z'Imana zapfutse iminwa y'intare ya Daniyeli. Buriya nawe ushobora kuba uhura n'intare. Intare ishobora kuza ari inzara, intare yaza ari ubushomeri, intare yaza ari ubukene, ariko Imana ikabigucishamo. Ya majwi ya satani ntukayumvire, ya majwi akubwira ngo ca gutya, genda wibe, kora gutya, ntukayumvire. Oya, ahubwo umvira Imana. Kuko satani azerera nk'intare ashaka abantu yaconshomera. Ariko iringira Imana, usenge cyane, usenge
umara amaze gusenga. Abandi bagabo ba Saduraka na Meshaki na Abedenego nabo babashyize mu itanura ry'umuriro. Ibaze kugira ngo abantu babwire umwami bamubwira bati naho Imana yacu itadukiza ariko ntabwo dushobora gupfukamira igishushanyo cyawe cyangwa tunakirame. Baramara amazi barabimubwira, naravuga ati ndabica. Bariya bagabo ntabwo bari bazi ko bakira, ntabwo bari bazi ko bajya mu muriro Imana ikabakiza, bo ntabwo bari babizi. Bo bari bazi ko banapfa, ariko nubwo banapfa kuba nibura hari ahandi hantu heza bajya. Hari abantu benshi bavuga ngo bagize iyerekwa ngo ko nibajya no mu muriro nta kintu baraba. Apana, ntabwo ariko byagenda. Bariya bagabo bo bari biringiye Imana, bari baramenye ko hari abantu benshi bapfuye kandi biringiye Imana, bari barasomye ibitabo byinshi by'ubuhanuzi, bari baramenye ko wakwiringira Imana ukanapfa. Burya wakwiringira Imana ukanapfa, Imana ikakureka ukanapfa, ariko iherezo ryawe rikazaba ryiza. Icya mbere ni ukwiringira Imana. Bo bari baramenye rero ko bakwiringira Imana, umwami akanabica ariko bagapfa bizeye Imana, bakazabona ingororano zabo mu ijuru. Nicyo bari biringiye. Ntabwo icyo bari biringiye ari uko bajya mu muriro bakabaho. Bari bazi ko yego Imana yanawubakizamo, ariko icyo gihe ntabwo bari bazi ko umwami nabajugunyamo barabaho. Baravuze ati ntacyo tujye mu muriro dupfe, ariko twe guhakana Imana twarayimenye. Amen, aleluya, Imana ishimwe. Bano bagabo bari mu bantu nakunze cyane. Bazi kubona umuriro wenyegezwa, abantu bakavuga ati ibaze kuba uri imbere y'umuriro, umuntu akavuga ati njye ntabwo nahakana Imana. Rero mujye mureka twiringire Imana kandi tuyihamye ndetse bikomeye. Hari irindi jambo riri mu Befeso, Pawulo yandikiye Abefeso, aravuga ngo uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana, ngo ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Bivuze ko izi ntwaro twazaziganiraho imwe kuri imwe, ariko Imana yo mu ijuru nidufasha ikadushoboza rwose tuzabikora. Yarababwiye ijambo rikomeye Pawulo ari kubwira Abefeso, arababwira ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya. Nibyo nababwiraga, navuze ngo nta na rimwe Satani azaza kukugerageza cyangwa kugushuka cyangwa kukuroha aje nk'intare. Satani azaza afite uburiganya. Buriya umuntu uje kukuriganya, abantu mwagiye muhura n'abatubuzi mwagiye mubibona, ntabwo umutubuzi yaza gukanga akubwira nabi. Oya, umutubuzi azaza kwigishe, agukonvenke, akwemeze, hanyuma nurangiza umuhereze ibyo ari kugushakaho ku neza. Mwibuke Satani ajya gushuka Eva, yaramubwiye ngo ariko buriya kiriya giti mukiriye ntacyo mwaba, ngo harya ngo Imana yarababwiye ngo nimurya kuri kiriya giti bizagenda. Ni ukuvuga ngo Satani aba we ikintu akoresha ijambo twavuganye n'Imana, akarigoronzora akarigobyora, akoresha ijambo ry'Imana. Mwibuke ko Satani azi ijambo ry'Imana. Burya Satani ararizi, niryo azagutsindisha, niryo azanaho uburiganya akarigoreka. Muzarebe abantu benshi bazi ijambo ry'Imana nibo baroha abantu benshi. Abarimenye iyo bashaka kuyobya benshi niryo bakoresha bakayobya abantu, bakababwira ati hano handitse ngo, ariko yarangiza akaba azi ko hari ijambo ry'ukuri rihari, ariko n'ubundi agasoma ijambo riritsindisha. Imana ibahe umugisha rero bene data. Ni ukuri mu Befeso, Pawulo yandikira Abefeso ibice ni 6 umurongo wa 10, muhasome cyane. Mu rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice 5 umurongo wa 8 naho muhasome, ndetse musome na Matayo ibice 10 umurongo wa 10 muhasome. Bene data, mujye mufata imirongo yo muri Bibiliya muyimenye,
kandi mukurikire ijambo ry'Imana kugira ngo mubashe gukomera mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko Satani azerera nk'intare ashaka abantu aconshomera, kandi iyo urebye nabi Shitani araguconshomera. Shitani yariye abantu benshi muri iyi nzira twagiye tubabona. Imana idushoboze mu izina rya Yesu, amen.